Ubu noneho tugiye kurebera hamwe imikorere ya batiri, uburyo ihindurwa ugeze kuri sitasiyo n'uburyo ushobora kwicomekeramo batiri yawe. Ukayikuramo. Ukayikuramo. Ukayisubizamo. Cyangwa se ukayisubiza muri moto. Yes sir. Ndi ready noneho. Urabanza ugashyira moto ku maguru abiri. Kuri abiri. Yeah. Warangiza ugakuramo kontake yawe neza. Kontake nkayikuramo. Ugafungura hano. Yego, ihita yifungura. Aha, ngwino wegere kuri batiri, ngwino. Ugacomokoraho Kegere. neza. Kegere, kegere aka kantu ni Ukanda aka kucomoka. kantu. Akantu k'umutuku. Aka kantu k'umutuku, ugakanda neza, warangiza ugakurura gake gake. Umugozi Ugakuramo, ukaba uvuyemo. Ukawushyira ahangaha kugira ngo utajya mu byondo. Yego, aha. Warangiza ugasa n'uca bugufi gutya, ugakuramo batiri kugira ngo udacika umugongo. Ugatwara kuri sitasiyo. Uhita uyijyana kuri sitasiyo. Uyitwara kuri sitasiyo, bakaguhindurira, ukagaruka ugasubizamo batiri. Batiri yawe ufashe Kuyisubizamo gutya. noneho. Ufata gutya. Gutya n'ubundi. Reka nyiterure nyishyiremo ndebe. Iya, aha nabigenda. Ugashyiramo neza. Aha. Ai, yego. Warangiza ugafata wa mugozi wawe. Wa mugozi. Ukaringaniza neza, ukaringaniza, ugacomekamo. Aha, nasunika. Urasunika. Ukumva ko wagezemo. Aha, ubu ngubu urimo tayari. Yego, ubu ugahita Ubwo ufungaho. nkafunga. Ugakomeza akazi, biroroshye. Ukikomereza akazi Akazi. kawe.